muyoboke ni umukozi uhembwa na NOPD warubuze ibyo bintu se ejo muri ko Brian agiye mu rusengero akavuga ngo umufungwanye nabahaye ngo maje kwishyuza imana hari anahantu za kubitsa ibiceri byawe cyane imana mamugurizanyije banze ujye nijye kubwira shadi bikina akora muri entertainment ya Rwanda ni umusore mu Rwanda akora ko nari cyambaye kuriki ntashyema kora cyambaye hosting akora iki shadi ni umuntu bita Godfather manura abana kanabazamura nabonye bayagize imana kuri space sibyo abanga rwa tukora umugabo nengo arimo kumukorera ngo operation uri operation ngiye ndiba bashaka ryo bamena ngiye bagiye n'ikintu bakora ngiye nzaba ndimo kubera ko ngiye naravuze ngo ndamutse mbonye dumba yapfuye na celebu ngo ramugabo bashaka ngo uyango bamutamaze rero mushyire hanze oya uriya Godfather Jesquiza uyu nguyu bita ngo ni Decati ngiyagize kimwe gipfa muri bira na celebu nkishima cyane nsubiye hari akungu tuvugana amaze no kugera aka kandi turi gukora ikiganiro amaze kugerayo barimo aramubwira ati ndimo ko twabwiye ngo ikureho influence tukaba turimo kimwe imana zamuka bonge bari uploadinga kugira ngo umuniga bakomeze bamukaranga muteshe umutwe mubanze mumenye neza yuko uko barimo arashyize indimo akomeza izamura views uyu wa uploadinga ikaba ifite ibintu bingana kuriya ntago ari zero trap ni indi click y'abandi baniga badashaka kugira ngo umuhungu wanjye sibyo kavukire Nyamirambo urumva zero trap ave muri no bintu nkuko yarabivuyemo neza kuko ni umuntu ukunda amahoro entertainment ya Rwanda igizwe n'imbobo n'abajura n'indaya kurenza uko harimo abahanzi bafite icyo bagomba ngo representing kugeza ubwo muvuga ngo aba nibo dukeneye tubaye satisfy ase ubwo niyo ufashe entertainment uyibageje ko abarimo na gospel yes bose barimo bakiye gospel muravuga abahanzi barimo indimbo z'Imana ntago baze ubusete wowe wose yabireba ajya kumuturumbura mu rusengero bya byagenze bite sica gusubira kwigera bya element element nibyiwe na team yiwe bose barasebye ibaze yuko aka kanya randirimba amafaranga avuga no ku busa element bamuherezaga aka kanya n'abo bose amazi kugera ku element ari producer Yes, reka nanye basuzuma ndetse mbifurize gukomeza kugubwa neza hawuma muri umunsi ku munsi ndetse mbabwira ngo mukomeze mugubwe neza ndetse mukomeze muhahe muronke mu byo mukora byose nge nitwa Muhire Jason nige mukomeje kujya muhana na ibiganiro bitandukanye tubagezaho umunsi ku munsi ejo bundi mwaradusetse mu duhu rw'amenyo ngo twavuze ngo turi muri Gicurasi ari ni Gicurasi kandi tugeze muri Kamena nyamuneka hari ibiganiro dukora ukwezi gutaragira bigasanga bihuriranye n'uko ukwezi ko kwageze mwe mukagira ngo twabikoze uwo munsi kandi ibiganiro twabikoze mu matariki ahera y'uko kwezi ubwo twe twagikoze cya kiganiro ra hey ahago nyine umuntu yansetse ngiye ndavuga ni nabaye nyina kasa mutwe sugo subyumba sha baradusetse sha bahise bagira tungo turi nkandagira bitabo reba sha mu mwanya wanjye sha eh cha kugira ngo nakire producer Mike Mob ukavukire w'inyamirambo. Yes, ndacyari yakavukire inyamirambo producer Mike Mob. Ayo ufite amakuru mashyushye. Burangiye ndashaka kugira ngo nge mbanze kiro nacyo bita gasopo. Gasopo ku bantu batazi yuko ngiye content yanjye warasebye izaba viral kandi ikaba viral ku bantu bose ko namu rudasebe. Ubwo natwe burasigeje ejo bundi waducishamo ijisho dutanga ikiganiro cyarangije manda ubwo ntago twasebeye. Imiro yatuzamutse baduse. Ariko ikiganiro nubwo kitari cyasohotse nago vuga ko twagiye dukiye cyarangije manda. Ariko twarasebye. Kora ko twagisohotse. Kuba twavuze igicurasi kandi tugeze muri Kamena. Yego. Ariko nyine babyumve ngo nibyo nangiye ni iri. Ibyo bakisa ngo kuri kwiregura. Kwanza tubaze mu cyaprodi. Reka manze abantu mwe mu cyaproding. Ngo mujeho nawe. Kubera iki ushaka kugira ngo ngiye muranguza ikiganiro cyanjye. Warasebye. Sinshaka kuvuga wowe ceceka. Twizamuke. Aka kanya abanyarwanda kazi murabizi neza ko kavukiye z'inyamirambo zimaze gukaba nyamirambo yose n'igihugu cyose tukimere nabi tuturagikaba yego ariko indirimbo twasohoye bita sinabyaye man yarakasa mutwe igihugu cyose abantu batwanze abadukundaga batwanze ariko mu byitonde neza ntabwo twakoze indirimbo ngo mudukunde man
nta muntu akoze randi bugira ngo muze kumukunda ushyira poza aho ngaho reka dutangire kuri indirimbo indirimbo mbere yuko isohoka yego habanje kunuganurwa cyangwa se havugwa yuko hari umubano utasanzwe cyangwa se hari umubano urimo gatotse hagati yitwa Ishkevire ndetse n'uwitwa Zero Trap bose ni abahanzi baririmba injyana zimwe za hip hop ariko bita ngo ni news ni new school z'uyu munsi ushobora kugira ngo usohoze iki kibazo reka nigusubize byoroshye cyane wenda banyira byo bashobora gutinya kwikubwira bitewe nuko bazi neza ko ushobora kugera big facts zikabakomeretsa mu rundo ruhande kubera ko njye hangamari n'ujye umbona ujye umenya ko njye n'umuvugizi wazo cyase kavukire zose aho ziri nakubwiye ko njye ndacyari yakavukire Nyamirambo producer Mike Mob nuko ajye bitindaho cyane Zero Trap ntago ari ikibazo Ishkevin ntago ari ikibazo system yarimo arakoreramo nicyo kibazo urumva yego buri abantu tavuga ngo ukabona nyine byo nakubwiye ngo ngo dumba yavuze ngo hahiye ngo ndi yavuze ngo hahiye ngo beef ngo zakoza gatogo ibyo nta kintu bivuze beef tugiye kuvuga beef twavuga na ba people bakoze ama beef urumva nta muntu utarakoze beef iyo ujya kubona ukabona umwana w'umuntu arifashe atutse mugenzi we gusa ariko bose bagahuruza ku kintu bitigitutsi kimwe ugasanga arimo aravuga igitutsi kimwe avuga ahantu hamwe bavuga n'ibintu bimwe reka twibaze kuva mwaka 2012 sibyo umusiyo watangira cyasanga ameze nka ipapiro yagenda izana influence ya danje umuntu waba ararenze muri agenda se akaba arimo aravuga kakaya ninde ni Zero Trap ni Ishkevin sibyo babushari nabo byaje nyuma cyane nabo babushari nabo bari bamaga bitwe nabo bazana yego ni Zero Trap ndikubwira bose ntago ari kwa Moses umva nkubwire uriya rero umwami ni yicaye rubanda abantu bari bwota amasimbe baraza gukoreza iki amategeko n'amabwiriza muze mukure ibingi mushyire ibingi abaryana bakaryana yego ese buturetse kubeshya neza koko wowe n'uburere ba neza amagambo nkubwira kugira ngo ntagare kubeshya ubu Ishkevin ari kuri level y'umuntu iteze Trap Ishkevin akuriye mu kibitarebo ura ntabwo ugeze yizamura n'amafaranga bamuhaga kugira ngo bikorwa byiwe simvuza bamuhaga n'ibyo bagondaza kwigura ko nyuma urumva agera cyabaye mu star Zero Trap yazamuye nakavukira z'inyamirambo even wabizi neza ko atangiye abyina uzabaze sani urumva mu ndirimbo ndaza kubwira sha dashyiremo kano ka video abasaza uzi uko ari mwepo ziratsikiza ariko za ridanje musa ukibona ziratsikizo bamufatanye wundi vip man ari wundi bituvuga ati shwida funga inkonji gato nica abantu nagaruka uvuga ngo ibiki biyo byabwenge iki amaniga ya musa nikinze ni we wenyine wavukaga mu bicu Zero Trap babarira Zero Trap kumugongo mbere nshaka kuba ndi mu bantu bamakoresha n'ikiganiro bwa mbere buri Zero Trap buriya eh nuko ushaka nawe rikavukira amfura itaka ikiganiro twakonye kibyina noneho ne ya genge yose yose inyamirambo gina trap yose zaza kubwira sha dabanza gashyiremo agashyiremo akazamura eh icyo ni mpamvu ndikubwira rero Zero Trap riko nangaha uyu ni umwana wihirinze vuba muri beginning uri kubibonanga atangira byina akora indirimba akora kuyihiringa nyine bakageze ku izina meze kuri Ishkevin umuzabyina byashora kubyina se yarari hari ahantu nyine ku mazi nese ndakubiye ko umuntu ku mazi abyiniraye hari abaho kubita umuntu uzi ko negijeje ndi yabimbwiye baba gukubita amazi arimo umunyu n'igitamaduni cya dandro rurimo ngo tuzarwa bakaritse twarwishenye ibyo ngibyo ni amahame urekuye umuriro umwe mubwira nama genda urekura n'ushaka kunyanga ntaribi kubera yuko ikintu cyaramye ari kimwe umuntu wese urumva wiyaba yikoreye umusaraba we agakanya uri kuvuga yuko urumva umuntu wari hari ku mazi yaraje akaba Kigali ushobora kwibaza gukoresha ibanga ari uzabona muri gereza kugira ngo azarye abeho neza uko ashaka aba ari ikivera ikivera ushobora kuba utazi igisobanuro mbanza igisobanuro wowe uri kureba ikivera ni umuniga wese wenze kugira ngo akunwe n'ibyo akora cyangwa se ngatanga ikiyo n'imbaraga by'amaraso ku bintu arimo arashaka akemera kugira ngo ajye aterwa inyuma n'imbere wajya wamutumika nyine kugira ngo ibintu byo nyine bigire ubusobanuro amafaranga yabona cyangwa se rye neza kuko urasanga ufite sherora muri gereza ubaho neza sherora guta igiti noza negije bamwe ngo arafite ngo umutipe ngo ngo wari inshuti ye bitaga ngo finga finga negije bari bari ku neza negije igituma duni agikoze negije ese mukorera ubundi rwose rero mba nkubwira nga uri umuntu asohotse hanze agera inagasanga rero afite amafaranga noneho hari abyenda yaryaga ibyo by'ubuntu agera inagasanga ni ubuntu sindikore kurumura ku muntu ngiye agenda umubinkireho ibyo ndi kuvuga ni ubuzima bwa hari ahantu
niba twarafashe umuntu kugera ngo nuko yazamuye n'amafaranga abandi warute nuko wamukunze cyase ashobora kuba yunama neza cyase ashobora kuba wenda agarama neza cyase ashobora kuba afite voko nanone irenze cyangwa se wenda ashobora kuba bitewe nuko wenda mana clique yose afite imico kuri abantu batajya bemera cyangwa badahurizaho akigira umuntu mwiza imbere y'abantu ubuse ninge nabo ninde muntu baje bakavuga ngo urumva bagusanze muri clique y'ibisambo baragusanga muri clique y'ibisambo kwapi bari bansangamo se ntibyakunda nose reka ngwasa kandi kuvuga ibyo ngibyo niba bataragusangamo bakaba taransangamo hari undi muntu tuzanye mwiyo ngano ibiganiro by'abantu babiri tuba turavuga wasanzemo wapi yasanzwemo kubera ko urwego rw'ugenzi cya ribu murangira tseri niwe wivugiye ngo yatunguwe no kumva harimo izina ega jijya mu mwandiko ubanza ufata amakuru neza ubanza umenye bavuze yuko mu bana b'abajura bari basanze bari kwiba amamodoka ari izina bari basanze monde basanze yuko ngo bajyaga basangira amafaranga bavanye muri ibyo bikorwa bibi by'ubujura na Ishi Kevin urakoze cyane ubwo ngo urwego rw'umuntu ntugiye ngo barugaragaye urasebye ubwo ngo ntago nabivugaho ngaho ndahita nkubwira ngo kuri kontete yanjye warasebye ubu nabandi mu mwandiko kuri umuntu w'umusitari ugaragara neza imbere y'abantu gusa ariko hakaza kontete zizivuga ngo wasebye bagusanze muri ibyo bintu ariko nawe ejo bundi yese yiregura avuga ngo cyagiye igihe yakatiraga motion yego avuga ngo ashaka gukuraho n'iki namazimwe kubera abapeti bafashwe avuga yuko abantu bose basangira n'umuntu atari kuvuga yuko amafaranga baba bakurenga bazahana baba yaturutse ngo nanjye ntabwo majya kubinshije niba abantu bavuga yuko amafaranga bayakuye muri ibyo bintu ngize ntabwo ngomba kugira amenye ngo amafaranga ngo yaturutse ye bayakuye impamvu amafaranga nuko utabasha gukora icyo bita inventory ubanza ukore FIFO na RIFO urumva ubalancing ukore icyo bita ngo income sibyo statement umenye ahantu amafaranga avuye naho icyo yakoresha n'ibyo yakoze niko washaka kumenya amafaranga y'ubutinganyi bw'iri medi nyarwanda ukuntu buteye si ntuzi umuntu utoki na rumwe kugira ngo naza kugira ngo njye ku mpande rumwe bagira banyanga gusa icyo ni kuvuga cyo mwacyumvishe mwe ibyo ni kuvuga ese kankubaze zo Trump igihe urabaye umubonamo ntabyo muzi niba utabaye umubonamo banza wumve ibintu iriya ndirimbo arimo aravuga iriya ndirimbo arimo aravuga ibintu by'abatinganyi ngamutera amusubiza wenda twemera amusweje nyina wenda asweze umuntu nyina sibyo yumvishe ukaba utumwe wewe kuko nta n'ijambo wumvishe avuga ngo yatuze Ishi Kevin ugeze wumvishe amavuga ngo aratuka Ishi Kevin muri ndirimbo aya ntabwo nigeze numva ariko harimo amagambo nta muntu umuntu yatutse rero uwo nguwo yatutse wesweje nyina akamutuka sibyo niyo bagize ikibazo ujya kumurega wenda ajya kuri potingi kindi miri kugaragaza mesaje mbi ndanakubwira nandi makuru utanazi ko iyo ibyo bintu buriya kavukire ngende ahangaha kugira ngo nkubwize ukuri sibyo Ishi Kevin uwo nguwo sindikwa ko ariwe watanze ikirego mwebwe arimwe muriwe murabizana na zo Trump ntazi umuntu watanze ikirego banze no kumushyira hanze ahubwo nuko byagaragaye yuko indirimbo yamubwiye ngo ayisibe kubera ko indirimbo irimo ubutumwa bubi fata indirimbo za Jay Polo na Tuff Gang ba kera cyangwa se Bull Dogg na P Fla barimo batukana batukanaga hehe k'ubutinganyi njye ubwanjye ntabwo naje ngo uranga ukuntu umuntu wanjye iyo byamaze kuba yamaze kujya mu giswingi buryo n'ikibizi aragitamira sibyo ntegerejwe kubwira nese reka nkubaza mu magambo za Trump ugeze yari imyanga ugeze umva hatari ijambo rihura na rya rindi ry'ubutinganyi nakubwiraga ya birimo byinshi bivuga ngo nimo uragaruka z'umuzambaraga ebyiri zora ziza mu bahanzi cye iteka n'iteka ubutinganyi wowe bivuze washaka kubushyira hanze ubaye homophobic wowe banga abatinganyi aka kanya makuru nahita ngoherezaga mwe mutazi abanyarwanda nuko Ishi Kevin aka kanya nako naga Ishi Kevin zo Trump bamubwiye ngo indirimbo nahise bayikureho aranahise bayikuraho ariko hari abantu bari bayaprodinze bayifashe bongeye barayaprodinga urumva bashaka views ntago ari views sha views ariko views ari byo wowe iteka views ariko wese kugira views uri iteka ubu ngubu ah uzabaze vuga ati ahubwo ikikoni bashyizemo umuntu ngo kumushitonga mu karange ubu ngubu umushuta uriho bongeye bayishyira kugira ngo none amahama kuko ndakubwiza ukuri aka kanya za Trump yahamagaye umuniga wese urumva akeka ko yari aproduza indirimbo yanze kumwitaba wumva agahinda ukuntu kameze bro baramutse umbwira ngo waramukiyeho ngo ujya kumureba ngo ujye kureba umuhungu wawe kunaga njyewe nagiye kureba amakuru yose ndikura ngiye nitera amakuru nsanga urumva maniga wanjye tunaganira yambwiye ati mana ubu ngiye nsubiye hariya ku hungu tuvugane amaze no kugera aka kandi turi gukora ikiganiro amaze kugerayo barimo baramubwira ati indirimbo ko twabwiye ngo ikure ikureho influence tukaba turimo kimwe murazamuka bongeye barayaprodinga kugira ngo muniga bakomeze bamukaranga muteshe umutwe mubanze mumenye neza yuko uko barimo barashyiriza indi mokomeza ayizamura ayizamura views uyu wa prodinze ikaba ifite ibintu bingana kuriya ntago ari zo Trump ni indi click y'abandi baniga badashaka kugira ngo umuhungu wanjye sibyo kavukire Nyamirambo urumva zo Trump
ave muri no bintu kuko yarabivuyemo neza kuko no umuntu ukunda amahoro sibyo buriya tujye tubwizanya ukuri iyo uburoko buje mu bintu abantu baratuza ubuse njye wabonye bataravuze uburoko nka hari umunyitsweza nyine ngo iki nyine akana nibagiye hari umunyituka ngo bavuze ngo iki ko bazanye ko batekumbwa ati nyine urabizi ko murangiretse yaravuze ati abantu muzaduda hari umuntu uvanye ituka kandi waratokanaga umva nkubwire ngende bizi narasebye mana cyagihungu gitukana siko siko kontete wanditseho cyagiye kwandika amagambo ngo wa mwana utukana ngo wa muhungu utukana ubwo nawe ugegerwa narabonye uje ngo nago wasebye mwire warasebye ahubwo nibyo kuvuga ibyo ngibyo ushaka amakuru uje umbwira amazi rw'amakuru buriya ikintu cyabaye nuko mu minsi ishize utamenye cyangwa uranda kubwira twa tujye kumerezaho kuri warasebye n'ibyo kuzara ku buru tank Austin kuko Ish Kevin ntago ari kuri Revo kujya muvuge ngewe yego uramunigari hasi kuri gonzo ko nabikubwira sari kuri Revo yanjye ntago ari kuri Revo yakavugiye kuko avukire nirwo rubyiruko rwonye n'inyamirambo mutazi imiteca n'amazimwe nirwo rubyiruko rw'inyamirambo hanga rwakoze umuziki rutangiye azero kuko nge narabyinnye nkora umuziki mbona producer zo top yarabyinnye akora umuziki urumva aka kayamaze ku musitari mu gihugu cy'u Rwanda uzi kugira ngo uzagira abantu 250,000 utibagijwe n'abantu yamaze kuhasiga none wagiye kumva numva bamwe muri za studio zikomeye hanga mu Rwanda iyi ngi hego ngo yitwa ngo ni kantu ngo ni county sinzi kuva ngo county iyo ngiye gumura yize istudio irimo abakire bu bwabo bimvye amajwi yabarimo aravuga ngo uyu mwaka we n'umuntu bita ngo mu mundo ngo ni umuntu uze ngo ni umumanager we yivugiye ati urumva mana nta mwana muri uyu mwaka uzongera kuzamuka mu underground wowe bwa wisebye wisebeje kuko nge nakonye we muyo wowe amaze gusaba imbere abantu bose ugitekereza kuvuga ngo nta muntu mu Rwanda uzongera kuzamuka mu underground kuko uzi neza ko wenda se ushobora kufunga amayira bo niyo wakwica akavukiruka mukuraho hazaza abandi bantu bameze nk'abajana ku ijana twizamukira ku Nkuran Costin sinshaka kuvuga ibyo ngibyo wenda urwego rwe nawe yagaragaye yasebye Ankosti nyuma yuko amaze kumuturumbuza muri restora yaramaze kubaka amaze kugeramo azi ngo afite umukire mu raganira ese reka nkubazeho Ankosti wenda ntago ngiye gutuka ngiye nandi kintu bivuze kuvuga ku igendo bya bibabasha yego nimujya gushaka abantu bita ngo ni abantu ujya gukorana business partnership ugatekereza ku nshuti yanjye bita Karomba uyu nguyu umaze kwitwa izina ngo Rito Shondoroketa ahanga mwese muramuzi uramuzi singera mwese ijya zima yego ni umuntu bita Godfather umanura abantu akanabazamura nabonye barigize ibimana kuri space sibyo abanga rwo tugana abagabo nengo barimo kumukorera ngo operasiyo uri operasiyo ngiye niba bashaka ruya bamena ngiye bagiye n'ikintu bakora ngiye nzaba ndimo kubera ko ngiye naravuze ngo ndamutse mbonye Dumba yapfuye na Cerebro ngo yamugaba bashaka ngo uyango bamutamaze rero mushyire hanze oya uriya Godfather Jesquiza uyu nguyu bita ngo ni Decati ngiyagize kimwe gipfa muri bira na Cerebro nkishima cyane kirako ndaje gufatanya gishira hanze na Cerebro 10 kubera iki ushaka ko bari abantu n'abagome bari abantu ntagara abantu beza ibaza umuntu kubwira ngo aragwa ubustari akagwa ubustari aruko ariko kugira mu bimira abantu look who they made me producer muzima ufite studio yiwe ntago nkodesha nge ndibe rero neza nta kibazo mfite ibaze ko nsigenza nkavuga amagambo angabo ngo nakugize umustari go wabaye umustari ngo igihugu cyose uwo mustari wagiye ukamuteka ku buryo ubwo utumye nibaza akantu utumye nibaza ngo nka buriya nka bari abantu bakora buriya tuba dusanga tutaza amafoto cyangwa tutaza amafoto yabo apfuye twamenye irengero rye rya buriya nyine yabapfuye asebye nawe yapfira mu gisebo kubera ko ahantu yabapfiriye nta n'umuntu wawe umuzi muhire birakomeye cyane kugira ngo uzabashe kwemera ko kavukire ibirimo nkubwira bifite itangiriro n'iherezo ryabyo urumva ni neza fan urumva yego amafaranga yose ubona amafaranga ahanga bagira mu muziki cyangwa abastari bo mu Rwanda ntago bayakoreye kuko amafaranga nta yari mu muziki entertainment ya Rwanda niyo entertainment yonyine muri East Africa yose cyase mu gisi yose nzi umuntu ashaka ku mustari bikarangira ubusa rwe mupfiri ubusa nta kintu kimwe ageze bitewe nuko umunyamakuru mwa mwikombe ubusa rwe ko mpfiri ubusa nahita ngurugero rworoshye Pifra uyu ngo Pifra ni umuntu somura pere mwisa se icara wiga ariko muhi mana ibintu nkoresha hari ijya kuma nkumba ndacitswe wowe bwawe urabizi neza ko na click yawe mweze mukora na mwarasege mu muri kwisetsa aho ngaye mande yanjye neza kuko uri guseka ubu urabona nsekeje
Hore umufana. Oya nari. Reka twigende. Eh. Ejo mune ndonda kubwira ibintu urumva? Mhm. Jya basara anga sanga afite amazina mu Rwanda ugasanga nakina wa Mari. Ufite izina rya danda ariko usaza uri imbo ku muhanda. Usaza uri kugenana n'abantu babashura ku muhanda. Kubera ko entertainment ya Rwanda yuzuyemo abajura indaya ibisinzi ibintu birogana ibintu dafite gahunda na kimwe. Urumva bidashyira kimwe bikora. Nibyese ko. Gibistar. Nibyese ko. Gibistar kurenza abahanzi barimo. Muri isi hose no hantu ngiye mu Rwanda nzi. Nicyo gihugu cyasebye kubera ko gifite entertainment ipfuye. Mhm. Sunyange ndi umunyarwanda nkunda Rwanda rwanjye. Ariko ibyanjye binuka bibi ndabikura. Tujye muri category. Buse nangira nkubwira ibintu tujye ku Rwanda. Tujye muri filime nyarwanda. Wizamo aha aho ngo warakoze. Mhm. Reka nkubaze. Uzarebe neza abantu batorogora ku manda abasazi cyangwa ugasanga umuntu yarasanzwe tukana. Hera kuri Kanyombya ari kuwundi tunyure ko bwo ko yasabye nawe. Ubusinga Kanyombya so mustari kugeza ibwo tamasimbi. Umuzi iki numukomedi cyangwa sweza abantu bagira ngo fuck you. Ibyo sina bigarutse mita nkuzo ndi muntu. Banze je nje kubwira Shadi Bikina akora mu entertainment nyarwanda. Ni umustari mu Rwanda akora ko nari cyamukuriki. Nta cyamukuriki cyamukita hosting. Akora iki Shadi? Urwego mukiza musimwise ngo ni ngombwa ngo menye icyo akora washinzwe kumenya icyo akora. Simwise ngo ni puta gusa ariko oya kandi ngo bikara musa nese ragara musa Shadi bana mwemera. Nese uramutunze. Ubuse waruzi neza ko abastari mu Rwanda agarwa muhamagara ku space zabo ngo baganire. Buriya kana batumura sha. Mhm. Eh. Kobeza. Ugasanga anga tugeze mu umwe nkubwe se muri filme. Cyatse fata na dumbu bwiwe ari kubanza umurebereza. Dumbu sakora iki? Ngo ni presenter ngo ni umuntu dandira musa rurenze. Presenter wa hehe? Ese rakubaza. Wewe wari wajya ko isimbera hosting inde isimbera go okay urakoze cyane uvuze ne simbe vuga ba simbe ngo ngisimbe modo ko namubonye ku space nawe nimugoroba bade modo se sumo so so si ready boss ni ready boss urakoze ready boss we urwego rwanda ndarureba nabwo ngo gukuntu wicaye watangira muri lava nziza muri Range Rover sport yumwe niba genda muri Range Rover nanjye nacyagenda mu miliyoni hafi Niba agenda muri Range Rover ndacyabagaranga ino isi nange n'amaguru 4 kubera yuko abastari nakugaraga mu Rwanda n'urugamba ndondaje nawe nge ntago ni mu rugamba nawe ahangaha umuntu bita ngo abo ngaho ndikubwira bose ahangaha entertainment ya Rwanda igizwe n'imbobo n'abajura n'indaya kurenza uko harimo abahanzi bafite icyo bagomba ngo representing kugeza ubwo muvuga ngo aba nibo dukeneye tubaye satisfy asubwo niyo ufashe entertainment uyibageje ko abarimo na gospel yes bose barimo bakiye gospel muravuga abanzi bari indimbo z'Imana nago baze ubusete wowe wose yabireye bajya kumuturumbura mu rusengero bya byagenze bite cyo kugira ngo umanze murekure muri ako nugashaka kunyunzamuye injushye sinshaka kujya kuri urwo rwego ubu nago bamuturumbuye ubusete entertainment itasabye ni aba mu wenda eh ubu entertainment zo mu rusengero kuvuga ngaha amaze nkuye kuri umuriro Ni hano bavuga amaruzi. Ejo mundi ko Brian agiye mu rusengero akavuga ngo umufungwanye nabahaye ngo maje kwishyuza Imana. Hari anahantu za kubitsa ibiceri byawe. Cyaye Imana amamugurizanyije. Mhm. Banze nkure kure miru rutaza. Niyo mpamvu bavuze ubutinganye mu Rwanda ngaha abantu baraguruka bagagara ko bafite imbaraga zikomeye cyane. Mhm. Twizamuke twikomereza kuba ariko inende kubwira inkuru ya Costin nk'ibintu tanje kunzaramo. Cyakoza naye muhire rwose umva nkubwiza ukuri. Uzi gufata uyu mu Rwanda ko ari uhindira ibintu ashaka kubwira. Ankostin. Mhm. Hari byanze bite. Oya ndabyibutse. Yafashe umukira karomba amugira inshuti. Uri urabizi neza ko indirimbo ziwe zacaga kuri Kizi FM zose yakoze ba element bagatarawe kwirukanka. Mhm. Uranamaze kubiye namakuru ratoza na Dex na X Drama maze kumenya bindi byo byose byarangiye ubu ngo. Ibiki? X Drama byandi byiwe buriye. Eh. Aje bose nawe ngo ngiye kumuturumbura musubize mu hararuguru. Oh. Ikigana akoze kwa Helene mbabarira kigiye kuzamukozayo. Kira kiganiro. Mhm. Ibaze ko yavuze ngo akuki ntabiri kodinze mana yaravuze ngo mbabarira ngo uzaje ko barabe ni wanje cyase ngo abavandimwe bawe ngo nshuti zawe ngo ngiye nuzambabarira aya magambo narayimbye ayivugira yes kidana nabyimbye byivugira ariko rero icyo kiganje narakirebye ngerageza no gusomana commentaires zimwe na zimwe ariko benshi bagiye bamunenga bivuga ngo bagiye bamunenga erego bari arimo aravuga arimo aravuga the ben none uzi gutuntu nagiye mbona no tudasangwe no nyimo Nakwita ko ikinyabupfura gike. Yego. Uzuba ku umuntu bamugurira fanta cyangwa se ari kunywa fanta mu kiganiro. Akajya n'ubwo arya twato demosha. Aturya live agafata munuza karya. Eh. Cyo cyatakarya se X Dragon menya ko uramuniga n'imihanda aramubabaje.
ahubwo karakanya kabonye agasabira agafanta kare kwa kunika bashyiramo indimu ari kugasanga umuntu mu kiganiro ari kujya agakubita ngo kwa kurabona kwa kundi igikoma gishira mu gikombe ugasaka no kugikomba cyangwa kubita hejuru exdira uwo muntu muravuga ni muhira umwumve amagambo arimo avuga ngo akubonye kubita igikombe wagira ngo inzara yakwishye siko byagenze ubwo wabibonye nyine yabibonye kuko ntago bizoga kotinga ariko rakazanye exdira ubwo rakongera gasaba nyine bwa kabiri exdira yarasebye si ubwambe n'uburoko yaraburiye urumva uyu nguye n'umugaro mu mwandiko wanjye se nateguye ndikubwira ukuntu Ankosti nifashe umuntu akizera umuntu karomba ikaranyamuturumbuye muri business ubusa ubu ngubu ahantu hose iriya Kigali Universe urabizi neza ko Ankosti nta niwe washatse murabizi neza ko Ankosti ariko nigeze kumva amakuru y'uko ngo ni iriya resitora ngo bagiye kwishyira ku isoko ngo iriya resitora umukene nyine neza se nkubaza amafaranga bari kwishyuza ari ahantu sinzi ari kubanza atari n'iye na makuru ni kumva avuga yuko tugerageje ntekereza nkibaza neza yuko nkanibaza ese muri mind yawe basi ni gufite imifungo kuko namaze kumenya payroll y'abahanzi biwe buriya namaze kumenya ikintu gikirwa ko Kigali payroll y'abahanzi yishyura hari Bruce Melody uwo wishyurwa adasubirwa ni payroll yishyurwa ku kwezi ibihumbi umunani by'idolari muba mutabizi mu bimenye amakuru njye manyafite hakaza Irene urumva hakaza ingu bita ngo ufata ku mavuta uyu nguyu ugize inkoma amashyi yawe hakaza uyu nguyu bita ngo izina rindi ryaranatunguranye cyane dumba nawe buriya ni umukozi warabuze reka ari umukozi mpita ngo n'andi makuru utaruzi hari utundi dutsiko no muri timu b ya timu ya Bruce Melody nako ya The Ben urumva timu ya The Ben buriya naho harimo abandi bantu ku bakora bitandukanye kubera ko kakanya amakuru amaze gusohoka ni uko urumva umuntu muyoboke ni umukozi uhembwa na nopuje wari ubizi ibyo bintu se ntabwo nari mbizi aramwishyura amafaranga bro ni umukozi wishyurwa ari n'amakuru amaze kumenya none aka kanya ugasanga kuri peyeri nabo uyu nguyu mukire yishyura abo bantu badumba bande bariya badekate bo baturumbuye baje gusanga amagambo adasengeye buriya bari abaturumbuye ntabwo bariho yego ugasanga peyeri bose abanzi bariho nta mafaranga arimo arinjira kandi ibyo wamamaza ntabwo bikora ubwo urashaka kujya azajya kuyagaruza nyine aya muri Bruce Melody cyangwa Serment sugo ntabwo byumva wowe ayakure muri Serment none niriya Kigali iriya resitora yabo urumva ndetse amafaranga yavamo yishyura ahantu bazajya barimbamo buri munsi se ese nkawe ukuntu wayirebye nandi kuko urabona amafaranga arimo njye narakubwiye neza ko izi ndirimbo z'abantu aha ngaha bakubwira ko bagiye kureba amasaha kirekana wenda kuva aha ngaha urumva ujya muri Tanzania ku masaha yariya menye neza ntabwo ari muri South Africa buriya amasaha birashoboka hariya ni muri Kenya kereka rero yarahaye kiriya cyana wenda akagikandisha kuko nagiye kubona nsanga n'ubundi amakuru yarasohotse rebe tubaye ngo yikundira ibyana sha ntabwo usya gikobwa bitaye ngo feke ngo yamfura sha ngo feke ngo feke feke dari nase urange element ngo yaraciwe hari ahantu yamuhaye ibiceri urange element kugira ngo nyine utwara tuvuga neza ngo nararekura umufunga we yirukanka niyo mpamvu rero ko ari akana wasanga ariko kamutwaye amafaranga izo miliyoni 30 akazikira indirimbo yose ariko harimo timu nini timu yandi ariko nese ubwo niba arahagurutsaho n'abadirekita bangahe yahagurutse hano nuza na gadi na gadi ubwo nini iriya ndirimbo ni gadi wayikoze gadi niyo yakozeho yego yakozwe n'abadirekita bagera muri batatu yego ijyamo uriya mu video fixeni uwo ari ahantu baryamye mu byatsi rimenti arimo arifatisha utunywa tw'icyana urumva niho hantu bishyura amafaranga na kuriya cyangwa se kamera bafite bariya bamasayi se iriya myenda urumva byose si bikodesha imyenda se ntibikore bikodeshwa ngo mu rwanda kandi amafaranga inote y'ibihumbi 50 byonyine bitarenga ushaka kumubwira ko dubaye ko yakodesheje reka tubare ahubwo niba ushaka kubara neza narize ariko nawe ujye ubugira nk'aho ari umuntu uzi kubara bara neza uvuga ati basi wenda si byo ku gikoye cy'umwenda umwe wenda bari bambaye amasayi bose hariya cyari gihagaze amafaranga 500 mbeshye gutyo kugira ngo basubike amafaranga be kuri izo miliyoni 30 oya ariko nawe ibyo byose ubwo nawe ushaka kutu ese ugahita izi ndege tubare ko wenda kuva hano wenda kugera muri Kenya munsi byasaga ntabwo ari Tanzania n'andi mayiko ni muri Kenya ni muri Kenya ntari byasaga yande benda naho hari amasaha yagaze ariko ibyo byose arere turu ntago yarenga nibura nk'amadorari wenda nka 500 reka tubare 500 500 desasenga ni wenda bavuze ko batanze miliyoni zingahe bavuze ko batanze miliyoni zingahe ivo yavuze ko ngo ari miliyoni 30 ngo zirengaho ubwo nyine miliyoni 30 sinshaka kumenya ko zitanze cyangwa atazitanze azajya kuvugira muri karama wari yadivuzemo bajya kubyiniramo sinshaka gusubiza ku ibintu bya elementi
nibyiwe na team yiwe bose barasebye ibaze yuko aka kanya irandirimba amafaranga avuga no kubusa element bamuherezaga aka kanya naro bose amazi kugera ko element ari producer ese umuntu kare mu kizuru wundi yabrate kugira ngo atwike nge suka nabimbazeho nge kavukire kuko amafaranga uri kuvuga muhire ntago nyemera ngewe burano njye mbona baragura ngo bakoze indirimbo ngo miliyoni zingahe miliyoni 30 indirimbo kuri kwibona mu byatsi sino muri hotel ahantu hadande sinibyo wakonsomye bigaragara ese se location nyine location ni byatsi nama cyaka ni baramazi barakodesheje yashote ari waterfall harimo nama drone harimo nama eke drone drone se drone reka nkubaze akora undi uzamatira kugurutsa drone usaje ndibaze a big godwin baturubitse ibyo se kare mu Rwanda arusha gusanga ari ibintu byoroshye wenda nyine nige ndi kukubwira uvuze big godwin tanibuka n'ishuti yanjye sha ubaka kanya nyuma y'abantu batangiye kuvuga inseko z'abantu zigiye gukora ku bantu nakanyenyeri karimo karavuza ubuza muri entertainment anga byarangiye ngiye gute ngwereza abantu bamaze kuba utwasa mutwe mu buryo kwakira amafaranga anga bitunyenyeri urabizi neza ko disikrema amagambo yavuze avuga ngo umuntu wasekeje badrama uyu niwe muntu wa mbere njye nabonye mu Rwanda ngaho wazanye ikintu bita kwishyura amafaranga kuri radio bikarangira ari mupfira ubusa araturumbuka ajya hanze kubera kuri bizi neza badrama ararwaye umva bikubwire se nyine badrama arwaye atariko ushobora gusanga nta kambaka njye ndi kubona anga ariko no kuba arwaye kwiwe ndibuka kano bavuze ngo disikrema yavuze ngo ari kubwira umuntu utayemerene ngo na badrama nawe mwamusekeje gakenya kuko gira icyo cyabiteye kwanza ari gusora icyo cyabiteye umuntu bita Rigane Rugaju sha nabo mu Rwanda aza kumurekura mu kanya ntago ndibize kubyitondera mvuga ubuzwe yasebyemo urumva yarifashe aravuga ngo ngiye nshaka umukire kugira tuvugane ndamusetsa nka mukire gitangangana nawe tukishima wagwane nka musetsa kishima ibyo bintu yabivugiye izo ni space zibangana ndabikasembi gushyira ibi bintu aya yako sirije kuri playingara Yese kuri kuregura bizi neza. Ariko avuga akashimije umukire. Umuntu bita disikrema aramusubiza aramubwira ati kuri comment aramubwira ati na badaramu ko mwamusekeje ntago ari gukenya ni mwitonde. Na bazaba bibona ko abantu bamusetsa bose atari beza. Wenda nagaciyemo aho ngaho mpita ngaruka kuri ibi bintu. Niba byamaze kugaragara ko umuntu arwaye turebe ko ari nisenge baza kumutera cyangwa se kumushengera ahubwo ati bahamagaye kurare wenda basi zimusengera. Cyangwa se guhamagara marena bavuga ko yabikagamo igitwa za musengere. Yasi ibintu bihagazeho. Ibyo bintu ngiye nabyumvise kuvuze ngo nanjye ndavuze ngo marena bavugaga yuko yabikagamo igitwe. Kuko niba umuntu baravuga ko yuko ibintu byamaze guhindura imigisho utakiri manager usigaye bikaba umuntu imigitwe ubwo ngo nyine urwo rukundo rwanyu ubwo rwarwo kugira mujye murebana muri filime cyangwa se mujye mu kintu gihinde rya ryaruguririya nta mutarabikanagamo ibintu uzenyine. Twikomereze kavuke. Wewe rero harya imbaza ibirangato numva ko ushaka kugira nka ribu nayo ngo ntemo. Uragira ngo mvuge yuko ibintu ninge mwe bisiko bitekereje neza nsanga wemeze nkaho uri kugira ngo ntame mpanga. Urashaka kugira mvuge yuko arije uvuze ibi bintu. Nese urukundo rwabo inyarwanda cyangwa se ibinyamakuru byagiye byandika ahangaha ubwo bazabaza pundite. Cyangwa se baza abanyamakuru bandika ku binyamakuru ahangaha emikinege. Ariyo bazabibaza ngero ukaza kwimbaza ibyo ni amakuru mbanagiye nkora ku muhanda agiye mpande. Utazana kwivuga nka mu kiganiro ibintu bigumishemo ntireguye. Kuzana amagambo mire mitangubwiza ukuri kuri site yanjye abantu bamaze guseba nyuma ya kosti bamaze kumuturumbura agasigara yirukanka yagiye kuregera umuntu bita Godifada ubusa igisabo kirenze icyo ngicyo ni iki nyuma bigenda bite byarangiye gute se nyine ku byanjye wamuhe rw'amenyo arasebera nyine ankosti niwe amaze guseba kubera yuko umuntu mwagiranye business ntabwo ugeze umwizera nyine karomba ni karomba ararya amafaranga utekereza yuko waza kumukuramo yahaye muri element izo mirongo itatu tuvuga ngo bakoze ama video ngo urakeka natazikura muri resitora arekura mu yandi ugomba kwiturumbuka moda nyine uri kumva agomba kwiguturumburamo ukavamo agasigaramo wenyine sinshaka kubigarukaho ako ni agahinda kiwe mpita nkubwira n'undi muntu ahanga kuri lisite yanjye muntu nasanze wasebye uyu muntu bita Muneza Christopher wamaze kubona ibintu mbona muvugaho cyangwa ari kubeshya amagambo nundi uvuga ntabwo ari kubeshya naribonye nabyumvise wabonye ko mbona uvuga ngo iki nzamura Christopher kakanya makuru ahari avuga yuko ngo ku itariki ishobora kuba itazwi n'umunsi utatangajwe yego ngo uyu musore yari atwaye imodoka ngo yavaga i Remera yego
ngo yerekeza mu mihanda za bahita ngukira harya presidence bura iri amwanda yobatsemo nagana hehe havuge kubera ko watembere Kigali ni Kacyiru urakoze imihanda yo kwa Rando Remera iyo yose izamuka igera hano za KBC ariko makuru avuga yuko ngo yafatiwe mu giporoso yego ngo mufatirwa mu giporoso ngo afatwa n'umupolisi umufana wa Brian ntubyibagirwe ni umufana wa Brian ureba n'ibiganiro bye ukongera ngo mu gufatwa kwe ngo buriya mu buzima musangura ngo Christopher ntabyangombwa agira akaba atwara imodoka zote kigihugu kintu cyasese nese Kigali n'ubizi ko abantu benshi babaho ntabyangombwa agira ugasaba bitwaza guko ari abastari wenda ngo nta muntu wabafata nese ugiye kuzana za story za Capital Kibonkanga Capital nese yakoze iki niwe muntu bavuga ko atwara ntabyangombwa agira ariko yarabibonye wona mico mico simbizi wona mico the best ngo nibo bantu batagera permit ngo batwara ariko Clapton nari bibonye ako simba ariko yo muriro we Clapton ariko yarabibonye oya heza ko Clapton seje woni yahaye umugore w'imodoka eh je woni Clapton yahaye kadum umugore w'imodoka agomba kwima kwera ko uyifite imodoka ntabwo bivuze ko ugomba kwitwara gusa nago wagereka gura igishyimbo ku muhanda ukabutakirira hano ahubwo twavuga atayifite turamuzi w'inshuti muzamura ariko muzamura eh dawe ugiye ngo nagubonye umenye neza ko nawe ugogo gore moragara imbere y'abanyarwanda rwose yo gutanga makuru kandi ubizi neza ko umuturage w'umunyarwanda yemere gutanga makuru kugi ubwo wigize iki wigize iki nta patriotism ufite kandi gufatanya cyane abantu muvuga mpira kirikana rakuzamura turi yangiye ntabwo ngiye kuba injajwa urumva ikintu cyabayeho yego ngo umupolisi amakuru avuga yuko nge numvishe yego ngo uko ngo yamuhaye nimero ye yego amuha nimero ariko ngo tutazi impamvu ayimuhaye ubwo oya uhita watinda aho hantu ngewe nahisemo atinda ese yamuhaye nimero ye kugira ngo bajye bateretana ngo nimero ngo yageze imbere ngo ngoreza amafaranga nazo umubare ako mu gikomo rusyo gikomaninga stire bishaka kugira nkaho uri hagati nkuru rumi nawe iki ndi kumenya narize zanjye ko nazikura akavukire ahanga ku muhanda ku musozi umwe ngo manze ngo munyura zamura nare ngo ageze imbere amukandira kanyira amafaranga aramwohereza amaze kuyamwohereza ngo ageze imbere aza gusanga undi mupolisi yego ngo ahita ivamo aramubwira ngo mugenzi we ngagize ute ngamwatse ruswa yego amwerekana iki Na message ngo amuhanye ngo y'amafaranga amwoherereje na nimero ye nibiki yego undi ngo yisamagara mugenzi we direct kuri phone amubwira ngo umuntu witwa gutya muneza Christopher ngo uramuzi ndati ndamuzi undi ati ndamuzi ese mupfana iki ati ni inshuti yanjye ati ni umufana ati ndo mufana we yego ati biraho akongiye kare ese ati mumaranye kingana gute yego undi ati naga ari giye kinini Wewe niba ari umwaka niba ari iki Hacho n'eso umwaka umunega yamaze mu buroko n'uke kabaye bari kumwe Umva se Yego No undi ahita amubwira ati wambwije ukuri kareka kumbeshya ata amafaranga akorereje nayiki Onda ati naga soda yaragiye kungurira Yego Ubwo icyakuricyo ubwo umupolisi urumva ko bari bahita afata cyakimoto agahita yagiserera Fast urumva ko ngo mugabo ngo byarangiye ngayisa ajya gufungwa ajya mu buroko ahitanirukanwa n'uko kazi no ku kazi bigaragara ko ataba inyangamugayo yakiriye ruswa ugashinjwa icyaha cya ruswa ibi bintu kwakira indonye yego ngo nyine yazanye iki sijya birya kanyenyere nakubwiraga yego sijya birimo aravuza akane induru mu studio sanga ha za country record anga za 157 ntago birajya muri Ghost Rent studio yanjye zamura komeza cyari kugurika kubyumva Gwe kuyita cyawe. Yego. Ufashe ku mpande ebyiri. Yego. Cyangwa se bitewe n'uko situation uyumvije cyangwa se uko byagenze. Urumva bimeze bite? Ngiye kugira ngo manze kiro point yanjye mbere ko ntangira kugishyira ngubwira cyangwa. Urabizi neza ko umupolisi uri mu kazi. Umupolisi uri mu nshinga uri mu kazi anga. Nta bushuti wemeye kugenda n'undi muntu anga kubera ka kazi nicyo bita ngo ethical life. Sibyo? Akazi bishaka kugira ngo ukore icyo bita ngo ethique. Ufite icyo bita ethique. Ubuzikura neza yuko ntakiri buze kwangiza ubuze gufakira amafaranga ya wakwakira akangiza umurongo w'akazurimo urabizi neza uyu mupolisi reka twemere yuko wenda yakiri bicara gaheza icyo ni cyana yaranagifungiwe
Ese tugaruka ku Buruta Christophe. Wowe kwa yamuhaye. Uburoko waburiyeho. Waburiyeho. Kubera ko amakuru namaze kumenya nuko ngiye ataramenye ibi ngibi, uri amuntu yari inshuti ngo yari umufana ngo wa Brian cyane. Brian yinguka nakubwiye ko ngiye waburiye bigeze mu bintu bya hakizamo izina Brian. Bitarumva ko byamaze kugera muri rya system nakubwiye ngo bita ngo wanyuma. Urumva? Gwarukuntu nakubwiye rudafitana ushingiye yakarengana kubwiye ntazano gaturuka kuko ngiye no magambo navuze ngo zo trap manze murebe neza ibigare maravuga amagambo yavugaga muri andirimbo hari yavugaga batinganye kandi murebe neza yuko amafaranga y'abacyase byo byabatinganye maravuga bitaza gusumba urumva ubutabera utaribuza gusumbana n'amafaranga biza ko bafite ikintu biza kugera gukora niba uri kumva yuko umuntu nka Christopher ibyo bintu yabijemo hakazamo ngo Brian icyo ni ikibazo gikomeye cyane muhire kirakomeye kora yuko niba ubizi neza ko Jihad na Brian ari abantu bafungisha abantu hanga muri entertainment cyane ese iyo ntago ubizi ngo bararegana so byivuje muri space nawe mwana yego bira bintu rero ukuntu bisobanura buriya uramukoze niba yarafunzwe na Christopher ngiye ndumva yagakwiye ko yarafunzwe mwese kubyumva wowe niba yarafunzwe uramukoze Christopher nakaba atarafungwa ari watanze ikirego dushaka kumenya ingingo bagendeho ya etike ituma ibyo bintu bijya guhinduka kuriya ase ntago nivanze uriya huye oya erega ngoma kuvuga amagambo natarubuze kunkoraho eh ariko ibintu biraza kumvikana ko turaza kumva ikintu kitango urumva balance biraza kuringanira ngo twumve yuko basi umuntu afasha agatanga ruswa rutaratanze ruswa cyase nuwo yihawe akayakira bagomba kujya mu rock icyarimwe bose bakajya kubukorana urumva kuko urakeka neza uyu mupolisi ari mu kazanga bavuza akazi numva nange karambabaje uzu mu rukuru shobora ko ushaka kandi afite umuryango n'umwana agomba kugaburira Erega burago gukira nakara ku busitari bura Christophe ushaka gusanga baragenda ku busitari bora mu busitari ugera amafuti akamuhereza buse nabo tuzi bagiye bafatara ngutuntu ariko nabo igenda ari ngena bivuze ubwo se nari mvuze ubwo se bwo ubwo se ikibazo gihari ni iki ikibazo gera hanga yahanwa Christophe nge ndumva nabo yagiye kujya mu Morocco agahanwa kwera iki imyaka yakoze uramuniga uramyaka uramuniga yakoze mu Morocco yarafite baragomba ko ari kwitaho arabukora ugo buroko yakira ibiceri uwabimuhaye wese nawe yakoze icyaha yakoze bigize icyaha eh buri abijya gusa nka sindi ngiye singora amategeko gusa ariko niko ngiye myumva nk'umuturage kavaga iraho ngaho kavukire Nyamirambo buriya ngo baravuze umva mpuri buriya baranavuze ngo urumva igengo mensi yacyajya sanga sha ngo amugore w'umusambanye nga ubari wamaze gutereka imigitwa mugo gitumba ngo akamutereka arangwa mupima amabuye Nguriya ngo yaraje ndakira. Yiri usoma ni iwa. Akunuka byamazina yange namazina senge. Kandi ukagivuga kuma kandi mpunva nkubwira. Amazina yange ngewe no ushaka kugira byemere neza. Ndi umwana akore mu hajya witwa. Irumva Josue. Apwana. Kavukire Nyamirambo producer Mike Bob. Jugashiraho sha. Ko kazina na gara kawo. Irumva. Nukuri ngewe yitirumva. Yanzu ko witwa nkabyiringiro. Yiringiro se ni nyina ne wa. Akubusa n'urugaje. Byiringiro Tofire. Tofire ngo ngubwo nawe uraza kumubona. Aje ngo zamura umuriro. Rero gashaka kugira ngo tubeza tsigegera karo ka fresh gakeye kuvuga reka kuzamura. Ariko se osiga weseka koko. Tsigegera. Mani mu merde je turi kumwe aranchimije byata. Arambwi ibintu biranchimije. Eh. Ariko mwenza ari mwibyo ngibyo zuma nibaje. Ah, agoshimije kandi ako kusekero cy'ubugari. Ngo zamuye muriro. Reka rege si jaku byagiye. Ukunduga. Reka papa. Mo bukundugari. Nyamure ku munsi ashaka gutumira mu. Amuza mutekera ubugari nyamuneka. Hajya ka bwa bufu bwiza nubwo batatu nubwo bataduhaye nuza amafaranga yo kwamamaza kugita ngo kira. Wagira ijuti ntabwo yagira mu rekisi. Nakanoze. Wagira ijuti ntabwo yagira nkawe. Wizana imiryango y'abandi ahangana ndashaka kugira ngo ngiye nguzamure mu mwandika. Ukondo wugari. Namaze. Ibyo ntago bikureba. Umva nkubwira anga. Urumva? Uzi kufite ni bitotsi. Oya dukomeze. Ntacyo mwigendera mana. Oya dukomeze. Ndeta yigize ubugari n'ati. Bira kumara iki mana? Nyine dukomeze. Nyine niwe naburi ubugari naburi. Kandi sinarabiye karubugari ngena naburi 10. Nyina kunza no bugari bwanjye ubugari nkuje ugira umujya kwivugaho reka twizamukira nga eh niba Christophe ibintu yarabigaragayemo tayari amaze kujya mwandiko wanjye
Christopher warasebye kubera ko bagaragaye mu mwandiko bari kuvuga ibintu bitari byiza kandi umustari w'umunyarwanda Siriro ngira ko sibigize icyaha byo gutanga ruswa nawe. Uri mwiyo mwandiko ibyo ryo vuga ngo utange duce. Nuko wireza ariko nawe wakoze iki? Wakoze icyaha. Wakoze icyaha. Ngiye kuri uko mbyumva. Kukizeza gutanga ruswa. Ngiye kubona uri kuri ubwo burokosha. Kukize neza ko nawe gutanga ruswa. Aragenda ryo buroko urumva kavukirize aragenda ziraburira mu buroko abantu ba police bazima ako man uzu umuntu ukora no Brian avuze ibintu. Nabe ari bwo urumvise Brian avuga ibintu biramba numva ntaje binkozeho. Uzu mu police cyase umusirikare. Aba bantu barara ku muhanda. Barara babararira ijo. Kujya tagira umuntu gukoraho Ase Brian uriya agira perime Urwego rwo nawo nyine ni musanga nta afite nzamu Zimwe zindundi Zimwe zindundi Bana ni indundi to Ubwo yasebye nawe Eh ubwo arasebe Urumva Kubera yuko kugaga umwandiko Christopher mu ibyo bintu gutyo wamaze guseba sinongera kubigaruka ibyo nabihinduye Sinongera kubigaruka Sinongera kubigaruka ngewe Yego Mite ngaruka muri uyu mwandiko nabonye abanyamakuru ahangamo amavuga ariko ko tujya tuvuga amagambo tukabeshya nyako umunyamakuru umwaka uzamukora mu hihe Amakuru umwaka se Ese wuri kucyo batagushizemo Ase ngewe kucyo utazi neza ko nago ndimo Nyine mpamvu tukuvuga nuko na karte ya RM sugira se Nge ndayifite Nase urutonde rw'abanyamakuru bashyira ku murongo kucyo dagushyiraho Ibishe gukora naga abantu bikunda Bishe gusa nyenge nge nge Urabizi neza ko abantu bagushize Ah awadi bamaye ni yihese Nese ko nkubaza urashaka kwagwa wadi igihe ujye guhangana ba rugaju nyine ngo nabarigane kubera ko ni kubwira ba Excel bariya niwe banaga kuri kumwe nako urabizi neza iyo nakubwiye tugarutse kujya cy'abanyamakuru ejo rusa nakubwiye cyo cy'abanyamakuru cy'akanyenyeri ehe niyo mbere space y'umuntu sha ndayifite mwa nganda gaswe ntago nayiburayo ngo ntibibaho ngo nukuri ntago bibaho ngo uko ko kigeri ngo kavuga akose akanyenyeri kamwe kavuze ngo umunyamakuru mu murabona Nibutse rero gutanga amakuru angamite nibutse abantu. Muntu w'umunyarwanda uzi kuri umugeye wese urebera umuziki nyarwanda cyangwa se uri gukunda umuziki nyarwanda nawe kuri kora abana anga ukabafuta ngo ubashyize muri entertainment ngo ujye kuri umuziki. Ntago uzi kubajyanye mu irumbukiro ryabo. Niba dahura na kanyenyeri burahura no kugurisha za roza, burugurisha za roza. Cyangwa usigana wakoresha nuze uri amuriga nagikunze nanjye. Inde? Umunigo w'umurapero avuze ngo abantu kuno sanga afite ikibazo cy'ukongo wagwane. Ngo ugasanga baragutoboye ngo urimo uragenda ngo wumva ko ari ibintu bisanzwe connection y'abanyamakuru angaha nyuma bamaze kwipangira amatimu n'akazi kose urumva uyu muntu bita ngo Lucky Nzeyimana umurekure miriro nawe ntumusige kubera ko none umunyamakuru umaze igihe kirekire Lucky Nzeyimana ko utari mu rutoro rw'abanyamakuru maze kuriya warasebye sinya muntu waje hanga ngatare kubwira ukuntu Lucky Nzeyimana urumva namujyanye n'umuntu waje mu isura nziza akagira ibikorwa byiza bakimutambika akanyenyeri agashyira mu kanwa agahita aceceka si wowe muntu wazavuga ibya timu b na timu b yego ibyo ntabwo wabibonye ibyo bivuze kuzamuka induru zaragurutse ziravuga kavukire nagera kugira imvuga mukaba ngo ndi ikimara muhira nyumva ndakumva bishobora kuba ibyo bintu ndakumva uyu rigana uganda nawe waje kwisanga mu uwo mujyo birangira aka kanyenyeri yagiye ku murongo utukura n'abantu baramuvuga ati ni gute umuntu nkawe umwana nkawe wavukiye masisi cyase oya ntago ari masisi hariya ni he yavukiye hariya ngo riganuka jono yavukiye ngo burango nuwo ngo nawe yavukiye ngo n'umunyamurenge wamfura umunyamurenge byashoboka simbiza n'umunyamurenge none ukambwira yuko ngo mwabanyamakuru ameze gutyo bafata akanyenyeri kameze gutyo harimo ngo ba akseri ngo urugangura akseri n'abandi bose ukisanga we ntabwo uri mwabo bantu kandi nawe uri umunyamakuru igihe kirekire gukora entertainment ishumi ngende guhururiza abantu bose manze murebe abantu basebyanga ujye ubona barimo baravuga akamushyira akabazanga ujye umenya ko kavuka ibyo mvuze mbandi kubisobanura abantu ubushobozi bwabo buri hasi muhiye buri hasi yego n'ubwawe buri hasi warasebye si wowe wenyine kuko leta nkwereka n'abanyamakuru batayikunda kubwira ganga barasebye hasi kuki ushaka kunsebesha mwana narasebye Nese tureke kubeshya ubu ngubwo urwego rwa ntabwo uri kugaragara uri umunyamakuru ufite ikarita ya RMS ariko ntabwo umunyamakuru w'umwaka uri ese ubwo ni ngombwa nse mushobora kuba nzaza mu butaha iho ni iriho igihe uzaze mu butaha usashize hashize imyaka ingahe uvuga ngo ubutaha ese ngo nanyere bitarashye ndakubaza nyiro eh utegeka izashya yaranashiriri ya warasebye hanga ari kuzana amagambo ngo utegeka ingo nabi izashya Niyo mpamvu nkubwira ngangaha niba utarimo wamaze guseba umurongo wamaze kugaragara ngiye akavuga ibyo niyo ndavuga ahangaha mu byemere nk'ukuri mu byemere nk'ukuri mana nange gukina amajwi ya nuzura maniga yande
yera munigaro ngo ntago bibaho ngo ntago bibaho ego do nabya bintu ndabyibutse uyu nguyu bavuze yuko ibyo telefone nyuma yaho atanye kuvuga amagambo twa totarubiga no mukanya warubindengesheje mbyibutse sha ndabyibutse ubu ngo uturetse kuvuga ibyo ngibyo uyu munigaro avuze ko afashe ibyo telefone yanuze ya DBN urumva akagenda akajya gukora buroko buriya DBN uturetse kuvuga ibyo ngibyo uzingura amaze kumenya iri nyuma harahantu bana mutarayimenya amaze basa bivuzeho ntago ndabigusobanura neza ari narakubwira abo birimo hari nde eh uzi impamvu buriya muniga yagiye mu buroko ni ibintu byaturutse mu Burundi bro buriya ngo yaramaze kwipanga urwego yishyira kuri Reva atariho amaze kwishyira kuri Reva atariho apatana ikiraka hari hari umuntu bita ngo Big Fizzo wo mu Burundi ku mafaranga $2,000 by'idolari mukabari bagiye gukoramo igitaramo ngo ni umugore nyirako urumva mukwagera amaze kuhagera basanga nyine muyoboke nawe amaze kwipanga amakazi kuko urabizi neza muyoboke bavuze ngo yadashaka kugira ngo utere imbere Uganda ngo ntago yakujyana atari ngo ntago akora umuzi atari kujyanye ngo ngwanze ntago wajya atari kujyanye ngo ntago bishoboka buriya ngo ntago wajya atari kujyanye ngo bishoboka warabizi se ntago narimbiza ubimenye rero ndakurabuye utazongera guseba bwa kabiri team ya DBN none kandi ngo umukire uhemba muyoboke ninde nibyibuka neza ni DBN ni no puja wa mukaritasi wewe tuba turi kumwanga twicara ndi uzo kubwira umuntu muzima ugasanga ntago uri kunyumva mana reka njye ngusobanura ibintu byumve neza wenda nari reka nceceke ni no puja no puja ubwo ni unaye mba beni rero ngo ni ubwo ni no kuko urabizi neza ikiraka cy'ikampani bita ngo NGBs iyi ngiyi ko ucuza ubuyoga ngo bw'ibyuma kuva kuri Hennessy ukajya ucuza icyuma sinago yamamarizaga Hennessy urakoze nyine wirengaho ngo ushaka kunyirukanse guma aho ngaho kirakira kumuga kimurangiye ninde ni timu y'inyuma none namaze kukubwira amakuru yuko badashaka azongera kuva mu Rwanda ngo ajye hanze DBN ntago akigiye hanze byarahindutse azagomeza gume mu Rwanda ahangaha kubera yuko abantu bari kumwanga babakire bamaze gusanga Bruce Melody agiye kubafata kunda baravuga ngo ntandu manzi zongera kumenyekana ngo agere hiti atari bari abantu bonyine sije natanye nkubwira ex dirana akaza mu mwanya ahangaha gute yashatse kwipanga akazigira nk'umuyobozi ajya kudira ibingira kanze yigira umuntu hano mu Rwanda ahangaha baravuga ati uyu muntu rero utajya kujya hanze akica business ariko akiyumba 2,000 twe twatse 4,000 ari kudusebye reka tumushinje ko yibye telefone niko byagenze buri ntabwo ejo ndabonye arimo arasobanura ukuntu byagenze buri none ikintu cyabaye utaruzira hango ni kimwe nuko sorry ugari nakasa ceceka nyuma yaho urumva uyu gwe ex dira yemeye gufatira telefone urumva bavuze ngira telefone we akabihakana bavuga ko yatanye na makaca mu modoka ari wamutahanye urumva bamaze kumutahana birangira bambwiye ngo telefone wayibye arahakana ngo byarangira rero ngubwo nyuma yaho umuntu bita ex dira yamaze kudiringa ikiraka cy'2,000 abandi bakaza bishyura 4,000 urumva bishyize 4,000 byarangiye ex dira bamuturumbuyemo bakiri 4,000 bikizi gitaramukira n'abararirimba na DBN araririmba batashye baravuga ati iki kintu kigiye kwipanga akazi kuko urabizi neza ex dira buriya yari umupromota nk'aya muhire ex dira nawe yari mu bantu bakera bakoraga ibintu bya danje kuko buriya utegito naza n'amakuru amaze kumenya nuko ex dira buriya yabaye na manager w'umuntu ita Jay Polly warubizi se Exawe manager Jay Polly byarangiye ashinzwe kuba telefone ngo ya miliyoni zingahe yari telefone ngo ya miliyoni zingahe 2,000,000 n'eshanu harya ya telefone isigura miliyoni zingahe kuba agaciro kayo ko ari miliyoni imwe nibura n'igice ubwo niba rwe rwayihaye ngiye ndaje kubwira amakuru nayimenyeho tujye tubara kuvumbura amakuru tujye tuyabwira ahangaha wenda ex dira yamaze guseba ariko iriya telefone imaze kwibwa hariya amakuru amaze gusohoka ni uko ex dira amaze kugera mu rukiko ejo bundi urabizi ko yari kuburanira mu rukiko yari kujyana igihe kimwe na Jean Paul subizi yaragiye ageze hari ahantu baramubwira ngo urumva nako igihe yari bari muri ya kampani ya NGBs yafoto nari kwereza warabonye yafoto urumva kandi nyikwereka ahangaha imbere kamera igihe baramara hari ahantu yabwiye Bruce yabwiye nuze DBN aramubwira ngo urumva ne kutamena kamera urumva
Asa telefone yanjye warumuhorobye birakureba mana nakubwiye ntugakomeza kuburana ku telefone yanjye. Telefone yanjye niyo mfite ubwo niyo ngiye. Ushaka kuyihakana. Eh. Ako se kibiki byo nshaka kundi ufite cyakiye mana. Mana siko mujya mugira ngo umuntu akore entertainment meze nk'aho iri umuhari fo. Iyi foto urumva? Iyi foto ya X-Dira yasohotse hari ahantu barimo baramuseka urumva? Ngo yipanze akazana bidashoboka. Urumva? Buriya ngo ikintu cyari cyabiteye. Nuko igiye telefone bari bavuze kuvuga ngo yibwe hari ahantu. Bamaze kugaragara yuko yamaze kuba inshuti y'umuntu bita ngo abantu ba Lamentine abana ngo itimu ngo ya Bruce Melody badakundana. Urumva? Baravuga ati uyu muntu utangiye kwipanga akazi akarimo arinja business reka tugifungishe. Aragiye araburanye biranze rubuze gica abwira The Ben ati ejo mundi hari muri RGBs ati se mwana wamfashije indonda ziriki. Amaze kugira ati surimo ziriki tinge narakubabariye. Sigumva kandi bagati urambabari urase urambabari nakora iki ariko yakara ngo ntakintu igeze kona nibwo yabwiye ngo hamagara urumva umuntu bita Nopoja akurabure ikintu birivuze kugenda atungurwa no gusanga umuntu bita Nopoja urumva atungurwa no gusanga umuntu bita Nopoja yari muri kiki y'abantu ngo bakoze birabintu ayo namakuru nakuye ku muhanda biravugwa ko urumva byarangiye uyu muniga asanze abantu bamukize mu buroko arabona ukomeye bitewe nuko basanze yarabaye inshuti na Bruce Melody atakiri ku ruhande rwabo birangiye bamuturumbuye ajya mu buroko telefone ngaya amaherezo yayo usanga umuniga arimo aseregera mu rukiko asaba imbabazi Bruce Melody nyine nawe akavuga ati ngiye basi nta kintu ivuga kuko ni ibintu elementi naje gusanga birimo gukira ko bagiye gutanga nawe arari kuza kuririmbamo hari ahantu urabizi ibyo bintu wapi ngo igitambo cyari kubera muri Uganda ntabwo ufite amakuru reka nyine nkubwire ibintu wowe banze usobanukirwe neza ni ukubera ko akanyenyeri mu Rwanda ahangaha ku manyamakuru ukajya kuzakora ishyano bamwe nakubwiye abanyamakuru b'ibigo rya ahangaha badafite ibitekerezo bumva yuko bagambana mukamutanga bakamudoda kubera amafaranga urumva byamaze kugaragara yuko bamaze kujya ku Rwanda rwo usutereze kubeshya aka kanya emikino gyakomeza kuba inshuti na Bruce Melody nyuma y'ibintu byabaye biragoye baba inshuti ariko uzabona emikino gyagiye kwitabira event z'umuntu bita nde Bruce nako The Ben Somo nyamara nipanze gakota rikumwe na Zotrap. Urabibonye ako nago wabibonye. Narayibonye ifoto. Ifoto bifotoza hariya yari yagiye mu gihe rya campaign ngo yari GBs. Wane reka tuvuge kuri umustar. Ariko ruba rwego rwagaragaye yuko nyuma bamaze kuburogereza. Nta bushuti mu gifitanye mwarasebye mwese. Kagenda bivugisha ngo umwana w'umunyarwanda ngo nagazongera kuba ngo umuhanzi uzamuka. Muhire. Mhm. Ndabona ijoro rimo rikuragana ku musoro. Urumva? Mhm. Mubwize ukuri yuko ngiye buri muntu wese udashaka kugira ngo amenye ibi bintu. Nuko njye mu bakandida bose nabonye biyamamajanga mu Rwanda biyamaraza umwanya mukuru y'igihugu nashatse umuntu utarafinda ndamubura ndagiye murakoze cyane reka nibutse abantu yuko turi ku nyubako nziza ku nyubako funga ikiganiro ko tugiye Urban Breeze iherereye i Nyamirambo mana ngenda kugira ngo funga ikiganiro tugiye ariko reka mbanze namamaze icyarabanze so itaramanze n'ubashaka kugira ngo ngaro mwibi aka hantu mana dukora gasaune keza ariko nyine ugakwiye ko uvuze mbere y'ikiganiro kugira ngo uvuge amagambo inyuma umukiru uzakumva ukora ikiganiro nyuma umukiru uzumva umuntu akora publicite nyuma y'amasaha ibintu byitwa ngo urashatse yamamaza mbere cyangwa akamamaza nyuma cyangwa akamamaza mu kiganiro ariko ikindi kubwira hanga wowe ndakubwiye ngo funga ikiganiro tuvanga tugende kora kiri twakoraga birarangiye bagufite serivisi zitandukanye zirimo ibijyanye na sauna massage bakagira ibitandukanye birimo nko kuba bagufasha kugira ngo uruhuke mutwe ndetse uruhuke ujye ubasha gukora akazi neza bakorera mu Nyakabanda munsi rusengero rwa Kizito ushatse kubamagara kuri nimero ya telefone igendanwa uzabasanga kuri nimero ariyo 079 43 9 046 46 ndetse banagufitiye promosiyo yuko ushobora kuba watanga ibihumbi 10 byose urumva ko n'amafaranga make ukaba wakora sauna na massage ukwezi kose n'ayandi mafaranga y'ikirenga cyangwa se y'umufirizo baguciye ushobora uzahagere uzakirwa neza ndetse uzabwa serivisi nziza makuru yo nakagaruka ciao ciao